Burya uretse gato. Uretse gato. Burya nyine nakoze. Uretse boss, reka tuganire. Oya nyine, reka tubaye tumenye ikibazo byari. Nakoze iki? Ntabwo. Oya. Ntabwo ngenje kuburana Baby, rwose. ni ibiki mbese? Nakoze iki? Ntabwo ngewe nje kuburana. Oya nyine, ndi kukubaza njye. Ese Nakoze byagenze gute? Mube muretse, buraza turaza kubivugana. Nakoze iki? Uretse gato. Byagenze ute? Ahubwo we mbaza, mbese ko umagurutse urimo urabimbisha bino bintu nyambitse? Oya, haguruka. Nyine nakoze iki? Tubanza Reka tuganire. Oya, uretse gato nyine. We ntabwo, we ntabwo. Nyine bimbwire mbese, urangira ntazi ikintu nikoze. Ah, buri ndekuye. Reka tuganire, reka tuganire. Man, bino bintu Uyu nguyu ni umugore wawe. Uretse nyine. Ndabizi ko ari uramujyana, uramujyana, nta kibazo. Nibyo uranda. Oya, njye nakubwire ikintu. Turagenda. Ni iki yakoze gituma uje kwambika amapingu umusanze hano? Twebwe ni inzego, ibyo ari bubazwe arabimenyeshwa ahageze. Oya, nandekure mu bantu, nandekure cyane, murimo murandisha bino bintu, ariko ndekure. Haraza ibindi bitari ibi. Nyine ubuke kubwira boss. Please boss, Wabanza twumvikane. Twebwe yakoze ikihe cyaha gituma umwambika amapingu muri buno buryo? Twebwe ni inzego, abamuntumye ubwo turabivuga Oya, tuhageze. ariko nese umuntu agenda atazi ikintu. Nese ahangaha ata reka ninga. Urimo urandisha. Ntabwo bishoboka. Urimo urandisha. Ugomba kumuvana. Bose, haraza ibindi bitari ibi. Niba kandi Tubyumvikane. Umva, sidakwinze wimukanyagisha amapingu yoroshye. Okay, nahaguruke ku ntebe. Yoroshye. Njyewe ntabwo. Banza woroshe amapingu. Kuzira banza umbwire ikibazo nakoze Nta ngo ni kibazo. iki? Oroshe amapingu. Nta kibazo, nabyoroheje. Okay, ikibazo cya kabiri, icara ahangaha tuganire, umbwire ikintu ari kuzira, nicyo cya mbere. Buretse gato. Bose, uri mu kazi kawe, nanjye ahangaha. Hasi, reka tubivuganire hanze. Nahaguruke tugende tuvuganire hariya. Nese Hari ikibazo gihari? Njye ndasohoka na njye murashaka kujyana Niwe nta wakoze. kintu. Hari ikibazo gihari? None se wowe wagucira mu yanjye ikintu yakoze, Njye nkamenya nawe nakoze iki ku buryo Ibi ngibi babivuganira kuri sitasiyo ya polisi. Sitasiyo yihe? Ya polisi. None Nyine se njye ikibazo mubaza, nakoze iki? Kandi ntituburane byinshi. Nyine njye nakoze iki? None se ayo mapingu nyine yamwambikiye iki? Njyewe uraje umbaza amazina yanjye, mubwira ko ari njye ntabwo nzi ikintu nakoze. Hariya. Urashaka nyine kunjyana, unjyana ari ntazi ikintu Ntabwo nakoze. ariko umukobwa jana sifiwe. Niko nitwa. Tugenderere. Nyine bunde kubanza umbwira ikintu. Ihangane, tujye hanze tubivugane. Baby, wamubwiye akandeba. Uretse gato, simburana, tujye hanze tubivuganeho gatoya, aragaruka nta Hanze se ahangaha ko nta muntu ugusohoya watubwiriye? We tubwire hano nimba kugenda tugenda. Tata Wakoze bitarakoze. iki? Wambwije ukuri. Mbere y'Imana ishobora byose, nta nese ni ko maze iminsi njye nambara, mbwira ngo ikosa nakoze nta kintu na Njye kimwe. ntabwo ndi kubasaba imbabazi, nje nk'ingufu za leta, ntabwo tugenda. None se boss, nta kibazo, turamutwara kuko n'ubu ntabwo turi bukunze kumutwara, ahubwo yakoze iki kugira ngo umuntu amenye ibyaha? Ibyo ntabwo twe tubisobanurira hano, hari ababishinzwe. Nibyo, ariko umuntu agenda azi ngo ari kuzira iki? Hari ikibazo se? Turakwereka ababishinzwe muvugana. Ikindi kibazo ni ikihe gihari? Kandi ntimundushye. Nta kintu na kimwe. Wambwije ukuri, wambwije ukuri. Imbere y'Imana ishobora byose, nta kintu na Ntimundushye. kimwe. Nese uri kumva naba nakoze ikintu sinyikubwira, ibintu bikanyituraho gutya? Njyewe mbizi, nta kintu nzi pe. Bwize mvuge. Ese wabaye nta kintu na kimwe nzi n'imbere Bose y'Imana ishobora byose. Dore ukuntu bimeze. Nta kintu. Umujyana n'ubundi uramujyana kubera ko ntabwo twe turi hejuru y'inzego. No. Ibyo kandi ndanabyemera. Ashatse rero ntiyandushya, yahaguruka tukagenda ku Nyine cyangwa ukoreshe izindi. impamvu ndi kubaza bino bintu ni ukugira ngo umenye aho ndi bubarize. Ni kuri sitasiyo ya polisi. Okay. None se icyaha basi nyamukuru ni ikihe? Ntabwo ari hano tugisobanurira, arabimenya ageze aho tugiye. Rero njyewe nanjye ntabwo ndi buruzi kurwanya inzego. Njyewe nabanza mbwira ikintu. Ese kuri kurira kandi Ese nyine wari wowe wabanza. Yininze, ahubwo nareka tugende, niyihangane. Njye ni mu Sibyo? Mbwira, hari ibintu wakoze binyuranyije n'amategeko? Ni imbere y'Imana ishobora byose, njye nta kintu nzi, barimo barambekera, ariko asanga wanyu. None se nkora ikintu njya kurwanya inzego? Njya kurwanya inzego se? Ntabwo ari burwane natwe, ushatse Njya kurwanya inzego? Sibyo? Mbwira, njya kurwanya inzego se? Njye ariko nta kintu nzi imbere y'Imana ishobora Nyine kuba utakizi, nta mpamvu nawe nakubajije ngo wakoze iki. na kimwe nzi. Nese njye ubu ndabizi ko kumva atari murandenga. Bose, ubwo uraza kumukurikira, uraza kumenya uko bimeze. Njye ntabwo naje gusaba imbabazi, naje gukora akazi nk'akanjye. Tujyane se hari ikibazo? Nyine banza umbwire ngo njye ndimo ndazi. Nta kibazo, kujyana ni uburenganzira bwawe, nanjye no kumujyana ni ubundi. Mba mubwire. Ntabwo ugiye nsaba imbabazi kandi. Mba mubwire nyine, n'ubundi kumujyana uramujyana. Watambuka. Buretse, nta kibazo, sibyo? Reka mujye basi banze bibarize ku ibanga, numve basi icyo ari kugira. Basi reka duhagarare aha ngaha ku ruhande, hagarara. Ntacyo basi mubaze twitonze. Oya, ni ahangaha tugiye guhagarara, basi ambwize ukuri. Wowe ntabwo wemerewe gusubira mu birere byawe. Imbere Imana ishobora byose, naba nzi ibintu sibikujyana. Bagiye kujya umbwije uko hano ati gahunda imeze uku n'uku, nkamenya uko mbigenza n'uko mbikurikirana bya wapi. Nta kintu nzi pe, kandi imbere mbere mufitanye ikibazo. Ntawe nzi. Arabimenya hageze rwose. Wabaye sinzi. Sibyo, ntabwo kandi nawe kuburana twumvikane. Bigeze ukuri n'icyo ubona nakora. Uko bigomeje gutya turi mu mikino, kandi nta mikino turugira. Ikintu uri kubona Sibyo. nagakwiye gukora gatanya. Njyewe nakubajije none nagushyize ku ruhande, ntabwo uri kumbwiza ukuri guhari kandi kumvikana. Ntacyo nzi, sinjye naba nyizi simbikubwiye. None bigenze Icyo atakubwiza ukuri, nakubwiza ukuri. Genda ute, genda ute. Ese nta kintu na kimwe nzi. Kujyana ubwo ndaza gukurikira njye nyine impamvu ndi kukubaza wambwije ukuri koko. Nta Mureke rwose, ntabwo ibi twabivamo. Ase ndekura nawe, ndekura. Ntabwo twabivamo. Ngiye kunyumva, ndekura nawe, ndekura. None se tubigenze ute? Munde nyine, ndeka banjyane. Ikindi kintu nshakaho ni iki? Ugiye urakaye baby. Ase ndekuza bikungandeke banjyane. Ikindi kintu nshaka ni iki? Ugiye kuneza abantu bo hanze ntabwo. Mubwire basi ni basi. Yewe nabura amapingu anjyana, ariko abantu basi kuneza ino abantu. foto, ino foto iteye isoni. None.